Shora kumpamagara uri ku kazi uti sherinda gukumbuye. Ya nanjye umugore nkaba yashinanye ndagukumbuye so uyu munsi ndifuza ko ibintu biza kugenda neza hagati yanjye nawe. Ndavuga ibintu byo kubaka urugo. Njye kuba ikaze kuri YouTube channel yacu ko subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana ibiganiro tukugeza umunsi ku munsi, like niba wakoze video yacu kana share ni kuri tsiza kugira ngo uzabashe gukurikirana neza izinyigisho tudahuma kubagezaho umunsi ku munsi. Rero twagarutse muri studio yacu turi kumwe n'umutumirwa mushya ugiye kuba hano no inyigisho zirenze ariko aba yabanje gutekerezaho, reka abanze anatwibwire dore ko tutamumenyereye. Ya nitwa Tina. Ya murabyumva ko yitwa Tina Shangazi wacu. Shangazi rero ka twihuse dutangiye tuvuga duti ese kuki abagabo badafite kamere yo kurongora umugore umwe bakunda mbese mbese ufite ukuntu wari buze kubisobanura mbese icyo nshaka kuvuga uracyumva kuki wenyine bumva ko umugore umwe ntagahagije ahubwo bumva ko gushaka benshi cyane ari byo nyine yabihagije. Ya abagabo impamvu bashaka gusogongera hirya no hino cyane ndetse because n'uburyo kibitangwamo iyo angezeho ashobora kongeraho nkamuha neza akagira n'ikintu cyo kumva ashaka kumvana mugenzi wanjye nyine uko ameze. You know hari igihe rero bavuga ati ko wakumva nkumva nuriya wayi abagabo nyine ko bateye bagirira ari nshaka kwiyumvira hirya no hino tukambugite karirari ya none se reka turebe hamwe muri izo mpamvu nyine tu wenda nje navuga duti nshobora ko mfite umugore utankurira ibintu neza cyangwa nyine cyangwa mbafite iryo rari ry'uko ngomba gushaka abakobwa benshi cyane. Je ntago nzi impamvu nyine ishobora gutuma umugabo agira iryo rari because agomba kunyurwa ahubwo n'uwo bari kumwe cyangwa se bundi yo bitagenda neza ku bantu bubakanye hari impamvu habari impamvu iri kubitera. So iyo mpamvu niyo tugomba kurebera hamwe ahubwo ushobora kuba mu buriri umugore abajunjamye ari kujunja mu wadanje kandi mu by'ukuri umugore agomba kwirekura akaganiriza umugabo we akamushima mu mutwe akamwicaraho akamubwira amagambo meza nyine biza kumutegura ndetse nawe ubwe aba ari kwitegura burya agira tukiri aho ngaho murabyumva ko Tino anago ashigikiye abagabo bagira irari bumva ko kurongora umugore umwe biri muri kamere yaba byo ugomba kubyikuramo ugomba kunyurwa n'uwo muri kumwe ahubwo icyo bigusaba ni iki ngiki menye niba hari ibibazo biri mu rugo rwanyu mu gihe cyo gutera akabariro ubuze ugomba kugira gute kubitwara. Ok none twihuse cyara turebera hamwe ese ni gute njyewe mugabo nawe umugore dushobora gutegura nambere kugira ngo tugire gute dukore mbese tujye mu gikorwa cyo gutera akabariro. Wow, ubajije neza cyane kugira ngo njye nawe tuze kujya mu gikorwa cyo gutera akabariro kuvuga rero gati yanjye nawe shora kumpamagara uri ku kazi uti sherinda gukumbuye. Ya nanjye umugore nkaba yashinanye ndagukumbuye so uyu munsi ndifuza ko ibintu biza kugenda neza hagati yanjye nawe. Ndavuga ibintu byo kubaka urugo. Nuko rero umugore iyo umaze kumubwira ijambo ryiza ari mu rugo bitangira agutekerezaho atetse n'icyagire mu gikoni buryo umugore babwiye neza ateka neza none umugabo yaza kurya indyo y'umugore imeze neza cyane aho ati kweri madamu wanjye ah ya ni sawa. Utugusha ku ngingo mbese uvuga ati bikorwa gutya umugabo amutegura gutya umugabo amutegura gutya wenda twavuga ko turi inkandagira bitaro twe tugomba kuba kuza tukigera mu rugo ari uguhita umuntu ahita akwita pafupafu nyine bikarange nikosa ribi cyane gusanga madamu aratetse ngo ngwino nkubwire reka reka ahubwo ikintu cyiza ntamuva kumuhamagara deja muri kumwe tangira umukoreho umukoreho ahantu biza kugenda neza ukamumanuka flesh bati oh bebi aho ngaho kabisa so biza gutuma ku mugore abishaka hanyuma umugore nawe ukora mu gituza cy'umugabo mushime mu mutwe umumanuke gato hasi munsi y'umukondo ho gatoya ewana attaching fresh my dear ibintu biza kugenda neza kabisa.
ko terafite hozera ibyo bintu bwo umudamu wanje azabimo yacangaje zamunani rero mukunzi komeje kudukurikirana hano ku YouTube channel ikigano turi kugezaho ni kiganiro mbeshi gukwereka inyigisho ese ushobora gukora iki mbere kugira ngo ukore imibonano myiza cyangwa agire gute utere akabariro umugabo usabwe gukora iki umugore wa se mugore wawe ushugomba kugira gute umugore ugomba mbese gukora iki kugira ngo umugabo nawaze kugerwa mu ki mu gihe kibonano mpuza bitsina tunayo twihuse reka turi ku kindi kibazo tukiraho ngaho ese gutegura umugabo cyangwa umugore umugore arimo gutegura umugabo cyangwa umugabo ari gutegura umugore wowe ugiranje byafata nk'iminota ingamba yo kugira ngo batere imibonano mpuza bitsina yatwaye minota 30 because hari ikiganiro bashobora kugirana hagati y'abantu bubatse bari mu buriri kibanziriza gato kugira ngo imibonano mpuzabitse nibi yes ikiganiro kigomba kubaho n'icya kindi nyine shirinda gukunda so yubizirikana ikibintu nk'ibyo by the way nibyo bigomba kubanza kubamo hagati yo kugira hagati yo minota 30 n'iminota 20 aho hari umugabo uri wihuba wihuta cyangwa se umugore yihuta bati sindategereza iki gihe cyose ahubwo ndabasha kuresista wenda 20 minutes akaba ari akatangira nyine kuba ba having a sex yes murabyumva nyine no gutegura na 30 minutes ako se nkibaza yo 30 minutes ugo uri kuganira n'umugore wawe ikiganiro ngo kimeze gute kugira ngo mwihangane ikiganiro cyo kiri kuba hagati aho abari gusomana gukora ku mabere gukora mu gitsina ibintu nk'ibyo ngibyo bigatwara 30 minutes kubera kirazira kugira ngo ufate igitsina cyawe gishyire mu cy'umugore cy'umugore kitarabobera fresh barikosa ugomba gutegereza iyo minota kugira ngo nyine ubikore ewana madame arimo neza fresh kuko abagabo mwebwe biroroshye mwebwe bushoshora kundeba igihagararo konsa neza igete ihagarara muri macyo witeguye akenshi bikaba karusho noneho iyo ubashe kunyegera ukankuraho tukaganira ushobora no kurangiza utarayishyiramo ubwire igitsina gore twe biragoye ntabwo bigaragara inyuma no nk'abagabo hoya twebwe bisaba kugira ngo nyine umuriho nsome mu gutwi nsome ku mubiri wose amanuke sans ugere hasi by the way naho hasome niba nta kibazo bigutera yes hanyuma after 30 minutes tukabikora ya urabyumva ko nyine gutegurana n'ibintu byisaba kwitondera nyabo na hagari ibintu byo gupata pata ngo se ngo umugore wawe ngo musange ngari mutunga ngunguri bukangira kugiye ku telefone rero twagiye kandi bakubwiye yuko mu gihe cyo gutera kabuye n'umugore wawe irinde gufata igitsina cyawe wowe mugabo ugishyire mu cy'umugore kitari cyagira gute kitari cyabobera ese nibihe nimbese ni zihe mpamvu zituma igitsina cy'umugore muri kitabobera ya impamvu ya mbere ishobora gutuma igitsina cy'umugore kitabobera nibyo ari gutekereza so ushobora kuba ushaka kumurongora wari gutekereza wenda urugero nka minervale y'umwana ishobora kuba ari umugore utabana n'umugabo cyangwa se umugabo nta kintu amufasha benshi babaho murabizi mu bantu bubatse urumva umugore rero kwajya kumurongora uje ruhuti huti kumva igitsina kireka rwose habe namba nta nabitekereza urakora ukumva wapi nabwo abo babere naye amavuta y'abagore aba mu gitsina n'ugiye kintu kimwe wumva wagira ngo ya ya sinzi ko habahumye bya umugore utari muri mudu ya sexy habahumye bya tari ariko bituruka ku bijyanye n'ibyo ari gutekereza mu mutwe we yes mbese ubwo kugira ngo umugore agire ububere mu gitsina nuko we mbese akonte cyane ku gikorwa barimo gukora konteho ahubwo wowe muzane muri mudu mwambure ibyo ari gutekereza umuzane mu gikorwa nyirizina mugiye gukora konumva bisaba amasomo niko konumva bisaba amasomo rero twatuye kurebera hamwe ese kuki abagabo bafite bagira kamere yo kutarongora umugore mutwara uri hamwe yuko umugabo ugomba kunyurwa kugira ngo ugire gute kunyurwa n'umugore wawe ukumva ko ari uwo kandi mbere yo kugira ngo mutere akaba rero mugomba kubanza kujya gute kubiganira mbese gutegurana rero komeza ukore subscribe like na share na comment mu gihe wanyuzwe n'ikiganiro cyacu ari ikintu ari cyangwa ari ikintu ushaka kujya gute kutwungura ciao ciao.